Okay, nanjye ndaje ndwishingire. Leta ngo yaciye insengero, ntago bibaho. Okay, nanjye ndaje noneho urwanjye ndushinga ahangaha, baze mbabatize bampe amafaranga, baze mbabatize bampe amafaranga. Niko bimeze. Leta yaduhaye kurya, ndaje rero babatize, uje wese mubatiza 500 ayampa, 500 ayampa. Niko bimeze. Yesu rishimye. Hano hantu ntabwo najyamo pe, najyamo. Izina rye ryiza ribamara. Ariko uriya muntu wabibonye ari pasiteri, buriya yatubatiza koko? Ariko Hano ngo basigaye bahasengera mu by'ukuri, kandi twabuze aho dusengera. Barahambwiye ndahamenya. Amatsiko arashize nari mfite yose, ariko ubutaha nzaba uwa mbere, nzaba uwa mbere, kuko pasiteri baramumbwiye numva ndamuzi. Niyo mpamvu nanjye nzaza gusengera hano. Abadufungiye isengero bikojeje ubusa pe. Hano ni aho gusengera, ni naho heza, ni ku mazi, ni heza cyane. Nzaza nanjye njye mpasengera, niko bimeze. Ndagushimiye Mana, ndagushimiye wowe wongeye kongera intege zanjye, watambukije intambwe z'ibirenge zanjye kugira ngo mbashe kugera aha ngaha. Wubahwe kandi uhabwe icyubahiro. Akanya nk'aka rero databuja, nje imbere yawe kugira ngo nkwereke ibyanjye byose, nciye bugufiya kugira ngo umfashe kandi unkize untunganye. Amena.